Imamvu dukunda kuresha internet ya mango 4G nukifite umuvuduko w'ikirenga wa Mbps 300 ahantu hose mu gihugu ikora neza idacika kurika irahendutse umuntu abasha kwigenana aho yabagiye hose kandi bagufasha kugura internet cyangwa ikindi kibazo cyose wagira kuko umurongo wabo utishyurwa 2550 ukora amasaha 28 buri munsi mango 4G truly 4G network.